noneho inkama itireba gutya abandi urabona hamwe mu kibuga twase dukinira urumva urugero naruka nkahano gutyo ureba nkangaho ureba hajya mu kibuga twase dukinira bayinstay indi mbunda nayo ko barayerekeza mu nkama noneho urumva batangiye bagiye nko kurasa bareba gutya ubwire kandi barasira mu rubavu ko barasa niko amasasa agenda afata abantu karakubita mu mashitingi agatobora agasanga wagirenda ngo wegure ku mutwe amahirwe mabi nyine ukasiga ubuzima abandi bagakomereka noneho abantu batangira gusohokera muri ya miryango isanzwe kugira ngo bahunge wasohoka kumbe inkambi kera yabaye kumanywa urumva grenade ko ziraterwa amasasu inkambi yose kirame yaka uri hefo kuramubona umuntu uri ruguru kurabona activite yose y'inkambi kuramubona umuntu wese ko yakabaye nuko batangira kurasa hasi igitekerezo hari umugabo wese uvuga icyo gihe ngo noneho ngo ukuntu bigenze ngo mureke kunyura muri imiryango mufata imbugita mufata inzembe mushanyura amahema mutangira kwerekeza mu bice bya ruguru muhunge muzamuka timunyure hano hantu hagaragara nibo baje gutera ariko mu byukuri mu bigaragara bira byatubayeho hariya mu gatumba ni ibintu byari byarateguye urumva iyo nkambi bari barayiteguye bamenya neza abanyamurenge guhera kuri uyu muryango kugahana n'abanyamurenge aba n'abarundi bene wacu nandi moko ariko bano abanyamurenge bari hano bari bazi activite bazi sécurité dufite ni ibintu byari bizwe kandi ra genocide yabereye mu gatumba ni ikintu cyari cyarateguwe bira bintu babikoze barabiteguye Yego tubanje kubasuhuza abakunzi b'Urubunga TV uni wa mwanya w'ibiganiro byacu dukunda kubagezaho umunsi kundi tiduhema kugenda dushaka byinshi byiza cyangwa amakuru ari hirya no hino kugira ngo murushizeho kumenya ikiri hirya no hino hanyuma rero nk'uko bisanzwe cyangwa se nk'uko tubizi izini za tariki uku ni kwa kwezi kubi na kwita ko ari kubi kubwoko bw'abanyamurenge aho bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye bahuye n'ibizago bitandukanye ariko by'umwihariko izi itariki 13 umunsi turi ku itariki 12 ariko umunsi w'ejo na kabiri nubwo ku itariki 13 aho muri iki gihugu cya Nairobi hazaba hari umuhango wo kwibuka abanyamurenge biciwe mu gatumba rero uyu munsi nk'uko mubibona twabazanye umutumirwa wacu ari buze kuduha ubuhamya butangaje cyangwa se bukomeye byinshi abantu batagiye bamenya n'umwe mu barokotse cyangwa se abacikacumu bo mu gatumba uyu munsi rero twamubazanye kugira ngo arushirizeho kutubwira kuduha ubuhamya kuko yabibayemo no kuduha amakuru ku burambuye kuri mikoro muri kumwe nanjye Cyubahiro Alexis aka Mvunabandi muri aho muvandimwe yego muri aho neza umeze neza nta mahoro no mu bindi ntago bimeze neza bitewe n'uyu mwanya turimo yego hariko mu busanzwe uri sawa mu bisanzwe ubuzima busanzwe twari amahoro wabyutse neza umeze neza kubyutse twabyutse neza nubwo mbona ikirere nyine mbona gisa nk'aho gikonje ariko ubundi twabyutse neza ni amahoro yego uragenda uzamura ijwi cyangwa se uyegereza mikoro kugira ngo abadukurikiye baje kutwumva hanyuma rero kuko nari mbivuze waba ukurikiye kino kiganiro uri umwe nawe mu bacikacumu ufite inshuti abavandimwe ndabiza abanyamurenge bose baravukana biciwe hariya mu gatumba nawe turakwihanganishije aho uri hose cyane cyane ubwoko bwose bw'abanyamurenge tubahaye pole mukomeze mwihangane kandi turabizi neza kuko umunsi umwe ubutabera tuzabubona hanyuma rero tutaje gutinda magambo reka mbanisaba umuvandimwe yibwira abadukurikira kugira ngo babashe kumenya wakwibwira murakoze cyane njye nitwa Ngira Fred niyo mazina azwi cyangwa Ngira Kwizera Fred yego bitewe n'izina niswe n'ababyeyi niyo mazina yanjye kavukire niyo mazina abantu benshi banzi ariko cyane cyane nko mu bantu twabanye za Uvira abantu twabanye mu Burundi bazi izina Ngira cyane izina Ngira n'iryo uze kwiyegereza mikoro yegereza mikoro baravuze ati bakuzi ku izina
zina niswe nababyeyi ningira Kwizera Freddy ariko izina abantu banziho cyane bazi ku izina rya Ngira Freddy Ngira Freddy niryo zina rizwi yego Ngira Freddy nk'umwe mu banyamurenge tuba twibwira na Kurunga TV tuba twibwira mu buryo bwa Kinyamurenge wakwibwira abantu mu buryo burambuye urinde uvuka hehe watuye he kugira ngo abantu bakumenye ku burambuye okay jewe Ngira Freddy ndo munya byinshi navuke okay muri byura ahantu hitwa Mucyambo ariko nzakumenya ubwenge nisanze ndi kizingo kandi ndi kizingo muri byura no hantu natangiye kumenyera ubwenge ndumwana mutoya yego aho ngaho niyo mateka niyo hantu nakuriye ni naho kavukire yanje muri yego Ngira waruvuze uti wavukiye muri byura wamenye ubwenge uri muri byura sibyo hanyuma rero mwaje kuva muri byura gute kugira ngo mwisange mu gatumba okay nge navuye muri byura ndi umwana bahetse kuko bitewe n'intambara ya 98 nari muto cyane ariko numva ko twavuye muri byura tugera hitwa Ikaremi baduhitiza muri Kamare sinzi ngo twahabaye igihe kingana gute ariko nyuma yabwo twarambutse twisanga Uvira yego naje kumenya ubwenge cyane ndi Uvira none natangiye kumenya ubwenge tangira n'amasomo menyana n'abantu menya activities zose z'umuntu nyine nayo menye turi hari Uvira yego hanyuma turi kuganisha ku buryo mwageze mu gatumba mwaje kuva Uvira muja mu gatumba byari nimbo byibuka nkuko bimeze Uvira twari tuhatuye imyaka wenda sinibuka neza noneho hari umunsi twa turi ku ishuri nigeraga kuri NCT Hekima Duvira nari ndi mu wa mbere twandangije wa gatandatu nari ndi mu wa mbere secondaire rero urumva mu wa mbere secondaire urumva hari mu kwezi kwa gatandatu tariki 10 kwa gatandatu ndabyibuka sinzi ngo hari kuwa kangahe noneho kurya turi ku ishuri tubona imodoka kumva ya gisirikare iraje iraparitse hari nko masaha ya saa 5 gutya za manywa kuko urabona system ya Congo mu wa mbere kugeza mu wa gatatu hari yinga bafataga bakiga igitondo mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu bakiga ikigoroba iryo ryari yinga ryacu ryo kwiga igitondo tubona imodoka y'abasirikare iraje iraparitse hari nko abasirikare babiri ya convoy barangije mbona bahamagaye umwarimu baravuganye mbona bahamagaye umukobwa murumuna wa madamu byinshi yitwa Chimpai niwe twiganaga kuko nje nari mutoya cyane nicaraga imbere cyane nyuma aramuhamagaye ndangije ngo narampamagaye ngo ngira ngo sohoka ngo se ndahindurwa renda ndwa yigaga muri B ni mukuru wa Christian nitwa ndahindurwa John nawe twariganaga twese ngo ari he mubwira hari ne barage baramusohora turagiye twinjira mu modoka baradutahishije twende twamenya ngo niki cyabaye turagiye tugera mu ngo tugeze mu ngo dusanga kera abantu bamwe kubarahambira amamodoka bayazanye amakamyo ngo tugende duhunge ngo tuje mu Burundi duhunge kuko icyo gibuka vora na hari intambara ya mbuza mabe na mutebutsi mwoka nti wari umeze neza ibukavu bwikaremi kera hari hatangiye ibintu by'ubwoba rugazura ha yegeranya bari abasirikare b'abanyamurenge bari bari za karemi n'abasevile aya begeranya hamwe ngo begerane hanyuma zafata umwanzuro barebe icakorwa rero nuko gatwisanga hehe kisanga kera turi muri ka itoroshye naho twari dutuye byemara kiuvira twari duturanye na ka y'abasirikare twari turi nyuma gutya ikigo cya gisirikare ndabyibuka neza none n'abasirikare tukabona abasirikare n'abanyamasisi bake yake bari bahari bakatubwira ati nimugende kuko security ntabwo ihayemera neza ku bantu babwo runo rurimi kibyoroshye yego kandi wareba n'abakomanda bari bahari cyane abanyamurenge bari bafite grade yo hasi ntabwo bari abantu bwo ku rwego rw'ejo muri leta bari abasirikare batoya muri make bari ofisiye batoya nuko gaturangishaga imodoka ziraje dutangira guhunga ndibuka ko ari abagiye mbere yacu mbere yuko bagera kuri douane ibinjiza mu Burundi batangira kunyagwa bamwe barakubitwa abandi batera kugwa amabuye ka karengane nyine
abanyamurenge bagiye bahura nako akarengane n'ubundi katangiye turimo duhunga kuko mbere yuko tugera ku mpaka y'u Burundi hari bagenzi bacu bari banyuzaho mbere batangiye kunyagwa ukabona kujya muri mwikamyo igera ahantu yitonda ukabona abaturanye bacu bawuvira ko bari rukanka bagakurura ibintu mu modoka rona za modoka za Kongo niza sindi zabaga zirambuye hejuru abanzi zino za makamyo zo abantu bahongeragamwe mu kicara hejuru y'ibintu za matora n'ibindi n'ibindi mu kabyo hejuru y'imizika harabo televiziyo zagiye zibwa abandi bakabatera amabuye bakagera ku mpaka bakomeretse nuko natwe twari twuriye kimwe hamwe n'abandi turakomeza nyine turahunga tugera mu Burundi mbona tuvuyemo ngo ni ku mpaka nibwo bwa mbere nari mbibonye sitabye umuntu yarazi ibyo mpaka nibyo kujya mu kindi gihugu tugeze aho ngaho nkabona abantu uko baraganira aho ngaho baraganire nkabona abapolisi wegeze mikoro nuko mbona abapolisi ko baraganira na nabantu aho ngaho nje nari mu modoka nuko barabarekuye tugeze ku yindi duane nyine ya kabiri ubwo ni mu Burundi nabo baratwakiriye turagiye duhitira mu nkambi nyine ya Gatumba turahageze dusanga hariho amahema mashashi ariko tukaba hari muri iyo nkambi urabona igice cyepfo igice cyari hepfo cyari kirimo inyubako y'amahema amahema yaho yari umweru No bareba. Yari hema hose sakaje neza. Oya na amahema menshi bapanze ku murongo. Nkambi nyine na amazu maremare agiye apanze ku murongo nyine bice. Kino gice kirimo kirimo abantu kandi ayo mahema yabo ni umweru. No haru agati agasanga hari kibuga harona ahantu hari ikintu kimeze kigisantere gucya bavomeragamo kigishitinga makamyo araza gakamena mwamazi aho ngaho n'abantu bavomeraga hanyuma ruguru hakaba andi mahema y'icyatsi kibisi ariko muri ayo mahema y'icyatsi kibisi akongera akaba mwanda abiri y'umweru arebana gano yatangiraga gutya none urumvaga icyo gihe mahema yari ari ku murongo nyine agenda akurikirana ku murongo sinarinzi ngo umubare ngo naya ngaya ariko baba bagafite amanimero no barabwa ati rero ayari ruguru niyo tuzahitiza impunzi z'abakongomani zivuye muri Kongo nawe kino gice cyepfo rero gifite ibara ry'umweru ni ba barundi batahuka abarapatriye niko akunda kwibwanya abantu batahuka bavuye mu gihugu cyabo nibo baba aho hepfo nuko turumvaga ni mu kwa gatandatu abambere bahunze tariki 10 abandi 11 wenda kweza ku 12 nuko dutuye aho ngaho icyo gihe activity ari yose ariko rero hakagenda haba inama polisi y'u Burundi izigakoresha abantu inama nyina aho ngaho cyo mu mwaje mwari nk'abantu bangana gute nimba wibuka okay sinamenye mu bari bitewe ni ugereranije mwari benshi cyane abantu bari benshi ariko bira abanyamurenge wenda mu nkambi ya Gatumba bitewe wenda n'abari bari kuko inkambi yagezanga iba ntoya abandi batangira gukodesha mu mazu aritwa kwa Kimanuka hari guri inkambi harimo umwe abanyamurenge batuyemo tubare ko nyine inkambi space yari abaye ntoya iba ngombwa yuko nyine abantu bagenda ufite nk'ubushobozi bukeye ugafata inzu aho ngaho ku ruhande rw'inkambi ariko ukaba uri impunzi wirirwa mu nkambi niho musengera mwese activities zose naho ngaho zibera imyidagaduro n'ibindi byose ni mu nkambi kuko n'ubundi muri impunzi kuko mwacaga gupokera mugafata ibintu mukabitwaraho nyine mwabaga nuko gaturagiye gabatangira kugenda gabaduha amazu ndibuka inzu baduhaye yari heka ni nimero 13 ntacyayibuka yari nimero 13 niyo nzu twahitiyemo niyo baduhaye rero wageraga muri iyo nzu yabagiye gufite igiye igabuye ugasanga famiye yagiye iyo nzu yari ikiranuye muri make uduce nako bati bamwe baraba muri uwo muryango abandi kunyuma kabirimo noneho kabiri kujya winjiramo gutya ku muryango wakwinjira bamwe akaba kino gice abandi bakaba iki gice ubwo niko hose niko zari zigiye zikiranuye yego nuko turatuye mu Gatumba ubwo wari kumwe n'ababyeyi nari ndi kumwe n'ababyeyi nari kumwe na mama n'abakuru banje n'abashiki banje twari turi aho ngaho nyine kibisanzwe nyine turi impunzi tugakina umupira tugakora activities zose yego twari urungano nini urumva twari dufite n'inshuti nyinshi cyane urungano twakinanaga umupira kwa dufite ekipe yacu itari twegerana none twegerane ni bakuru ke twari munsi ya twegerane kandi twari mvumva hari twegerane hakaba indi ekipe yari yari munsi yatwegera ni twege twari hepfo yabo bandi mwari ekipe ya gatatu twari ikipe ya gatatu twinshi
kuko ikipe twabwa ari ikipe ya kabiri wesangamwe hari abanga ba Kazuki nibo bari ko mu ikipe yari dukuriho gatoya abitwa bagaza urumva bari bakuru bamuhumure akongera akazamo na Askof nayo atuvuyemo hari mu gatumba urumva nabo bari bakuru kuri twebwe bari bafite ikipe yabo none twebwe Jema laki twageraga ikipe yacyo mu rungano ikiza kimbabaza kikantera n'agahinda nuko tutarabigeraho muri ya kipe yacu babana twakinanaga twabuze mwabana bagera muri bane nimba bane batanu aho ngaho munane batanu ndaza kubavuga n'amazina nuko dutuye aho ngaho turahabaye noneho urumva iyo muri impunzi mugiye mu gihugu cy'abandi haze haba inama urumvaga bagaza bahamagaraga inkambi ya rifite perezida komite nyine cyangwa abayobozi b'amakanisa bakagira inama ubuyobozi bw'Urundi bwangwa mu nkambi gusa baratubwira bakishya n'itangazo baratubwira ngo nimuzaza mwumva amasasa aravuze muzaza mugenda mu mazu mutuze timugira ikibazo hano hari ikiraro cy'inka hakunda kuba hari abibyi baza mu kiraro bakiba inka mwega muzumva ikintu cyose cy'urusasa ibiki muzatuze ni nako byagenze tukiba mu nkambi agatumba amasasa yageze avuga atatu na tanu mu ijoro ati ne babibye binga tubimenyera gutyo nyine banki bisanzwe turahatuye ati koko nyine babaga baje babaye buse nyine nabyo byarusasa amasasa yageze avuga nyine nabyo byarabaye yageze avuga nyine tukamenya ngo ni babibye cyangwa n'abantu bari kuri patrouille bikanze ariko nyine ya masasa make ya nyine abira atatu na tanu nuko turatuye habaye n'iyinga ubwo nje turagera kuri wa munsi wa gatanu habaye n'iyinga hari mu kwezi kwa munana umwaka ni wawundi wa 2004 hari umunsi w'iyinga wabayeho uwo munsi w'iyinga wabayeho ku mugoroba hageze haba igitaramo haba igitaramo tugahora twese mu kibuga aho ngaho cyari hagati hashaka nabo barundi bake bakeya bari baratahutse wenda bakaza natwe bamwe na bamwe bakaza muri icyo gitaramo nyine uretse abo barundi n'abanyamurenge hari andi moko yari ahari kuko nyine ntiturabigeraho hari abandi nabo ndavuga muri rusange hari abandi b'ababembe nabo hari ababembe twabanaga mu gatumba nabo harimo n'abapfuyemo bapfuye par accident kubera yuko nyine bivanze mu banyamurenge kandi urabona abanyamurenge bagendeye mu kavuyo kubera ko bivanze n'abanyamurenge nabo bararashwe b'ababembe ndabibuka yuko bararashwe harimo n'abapfuye uzarebe niyo twibuka baze basoma n'amazina yabo usumva n'amazina y'ababembe azavugikamo aho ngaho nuko ga rero wa munsi w'iyinga ku mugoroba habaye igitaramo abantu baranezerwa ndibuka nari umwana amakorali yageze aririmba minivame na mitonde na metodiste bari bahuje mikanisa rimwe basengeraga hamwe hakongera hakaba n'urundi rusengero ngo ni MV ndaryibuka ikorali ya MV hakongera hakaba n'ikorali ya KDC yo ku Kimanga ababe uvira KDC n'umunsi wa none tuvugana iracyahari nabo bari bahari bagendaga baririmba bararirimbye uwo munsi habaye umunezero Gasore yaracuranze banza babakiza bararirimbye barabaririmbyi n'abacuranzi n'abandi bose bararirimba haba umunezero none hakaba n'undi mugabo ruhora imbere n'ubu ntakiriho yarapfuye ariko siti yapfire mu gatumba umugabo arafashwe cyane ndabyibuka yarafashijwe atangira kwirukanka mu kibuga kuri uwo munsi w'iyinga atangira kwiruka cyane ariruka mu kibuga aranezerwa harangije hari umumama umwe nibuka hari umumama kurya rya abantu banezerwa bagakikisa umumama atera haleluya cyane aratera haleluya sinamenya ngo ninde hari indirimbo yateye ivuga ngo bazamura paradizo ngo bazamurana n'abera iyo ndirimbo iramufasha baranayiririmba nibwo ko abantu cyane bakomye mu mashyi mbere yuko ntibanacuranga bakoma amashyi hariho n'ingoma bavugije mbona abantu baranezerewe muri make yanjye mbona atari ibisanzwe bene umunezero ngo bwa mbere nari wubonye ariko burya hariho nk'ikintu wenda cyari gishaka kuba ujye ikintu gishaka kuba hari utuntu tuba tugenda nka majesite tugenda tubizamo nuko turatuye rero wa munsi w'iyinga urarangiye activite zirakomeje biba na gatanu kuva uwo munsi w'iyinga kugeza umunsi wa gatanu ntazi indi
kugeza umunsi ngagaza na gatanu tubyabaye hagata activities zari zose nta bindi bimenyetso bisanzwe byari bihara activities zari kibisanzwe nta bindi bimenyetso byari bihara byari bisanzwe rwose abantu bakagenda abandi bakagaruka abashitsi bakaza inkambi yangagara yari hara mu Bujumbura hara Bujumbura rindi inkambi yo mu Ngagara iri hara nyine Ngagara nyine ni umujyi wo muri Bujumbura yabagamwe abandi banyamurenge abenshi bavuye muri Bzura babarizwaga mu Ngagara bageze bakunda gutembera bamwe bakataramira abandi bo mu Gatumba bakaza mu Ngagara ugasanga nyine ni kwagusurana ta bindi abantu bakaje mu masantre guhaha mu Barundi nyine mu masoko abarundi nabo bakaza imwe kugura ibirengeti abantu baba bapokeye bakaje kugurisha nabo ubona nta kibazo kwa dufite harabwa kabariyeri ha hirwaga abapolisi babiri batatu nijoro akarara abandi gutyo gutyo hari ibisanzwe hariho nibiro bya UN bya hari depo ya isere yo gupokera abagaro nibiro hari zino za Croix Rouge zari zihari imishinga Caritas development zari zari zageza zihagera gutyo bintu nyine byari bisanzwe nyine mu nkambi nguko bibona yego nono haba na gatanu tariki 13 z'ukwezi k'umunani hari na gatanu mu gitondo saa 3 ubwo twakomeje kuri wa munsi nyirizina ara buri wa gatanu harantu twajaga njewe na Eric Nkurufashe na muhuza aradusize mu Gatumba muhuza ni muri umunanza abakiza hamwe nanje ari ba barundi wenda barimo barimba amwe twabonye kare burutsaga mu modoka basanga no be baririmba ntituzi imigenzo wabasanga ribo ariko siko byagenze nuko gano no barangije inkambi nono barangije hari inkambi y'umweru nyine y'amazu y'umweru iyo y'abarundi bahita bafata imbunda y'amashini gane bayensita robona aho ngaho habaga nk'irobine hirya yaho gutya gatoya bayensita aho ngaho bayerekeje ahandi mu nkambi nono inkambi tireba gutya abandi urabona hamwe mu kibuga twase dukinira urumva urugero naruka nka hano gutyo ureba nka ngaho ureba hajya mu kibuga twase dukinira bayensita indi mbunda nayo ko barayerekeza mu nkambi nono urumva batangiye bagiye nko kurasa bareba gutya ubwire kandi barasira mu rubavu batinye gukora iki batinye gukora atake kuko bari bazi ko nubundi habaga barundi babaga kwiza mu hariya barindaga inkambi bari bazi ko nubundi bari gutabara isaha n'isaha bari gutabare nubundi mu nkambi ya Gatumba imbere yaho gatoya habaga amashuri ya Gatumba hari amashuri ya primaire twa Gatumba yahabaga hari ka gisirikare ya infanteri yahabaga hari ka infanteri y'abasirikare yabaga hungaho nubundi n'antu ego ga hirya gatoya hari kigo cy'abasirikare cy'abasirikare n'impamvu nkubwira cyo kigo cyari gihari nono gimunda abazisita yahungaho bararashe mashini gani none gakujya barashe abantu benshi twibwiye yuko arizanka kujya batubwiye ngo twumva amasasu tuzagire gute tuzaryame ngo twumva amasasu muzaryame mu nzu mutuze na abantu bakunda kuza kwiba inka hano muri ino biraro iri ruhande rw'izi nkambi dutuyemo nuko gabarangije batangira kurasa batangira nyine bararasa barashere ingajya mu nkambi none ngo abantu batangira kuvuza induru wabonaga twatatswe ko turasangira kuvuza induru cyo gihe mama yase tonda story zabereye Bujumbura atabwira babo urumva bamwe baryamye n'inti bararyamye cyo gihe bahise bamurasa yikubita hasi hari wasubwa ngo turashize we bantu batangira gutaga ngo turashize we noneho ga rero kwa kundi be barasa ba bantu be barasa batangiye kubona babuze ababasubiza batinyuka ubwoba bagira gute bakora atake batangira kwegera za nkambi bagenda barasa uko barasa niko amasasu agenda afata abantu karakubita mu mashitingi agatobora agasanga bagira wenda ngo wegure nk'umutwe amahirwe mabi nyine ukasiga ubuzima abandi bagakomereka noneho abantu batangira gusohokera muri ya miryango isanzwe kugira ngo bahunge wasohoka kumbe inkambi kera yabaye ku manywa urumva grenade ko ziraterwa amasasu inkambi yose kirame yaka uri hepfo kuramubona umuntu uri ruguru kurabona activity yose y'inkambi kuramubona umuntu wese ko yakabaye nuko batangira kurasa hasi igitekerezo hari umugabo wese uvuga icyo gihe ngo noneho ngo ukuntu bigenze ngo mureke kunyura muri iyi miryango mufata imbugita mufata inzembe mushanyura amahema mutangira kwerekeza mu bice bya ruguru muhunge muzamuka timunyure hano hantu hagaragara
niko batangiye gushyira itegeko nuko abantu bamwatangira gushanyura bamwakanyura ruguru wagira ngo ugende kumva ngo urusasu baramurashye ubundi yatingo runaka arapfuye we ngo yeye ngoma nawe nyine kumva nyine abantu kwaravuga amazina ngo turashyize we nuko bararasa bararasa bigera naho none batangira kugera binjira mu bantu basanga bakurashye ugihumeka bakakujomba ziri ya mbunde zira za bayineti mbare bayimeti mbare singe zira zimbara ziba kumbunda akazi kujomba bari bafite imipanga hari nabandi bazi bagenda batemagura basanze bataracikana neza noneho kera tubona yuko nubundi twatewe inkambi yo hepfo ntihayikogwaho batuje y'abarundi batawutse mu gihugu cyabo ntiyo bakoraho noneho habaye iki habaye kwiki habaye gusobanura abantu izina ribi ryabaye umunyamurenge ubashaka kwica ni umunyamurenge nabo baturanye bandi bivanze nabo ubwo nabakeraga babaye abanzi yabo ngaho kuti bivanze n'abantu banzi bw'igihe bivanze n'umwanzi ukivanga n'umwanzi nakeraga babaye umwanzi babandi nabaga ntibatoranyije nabo nyine barabarashye bagenderamo nuko batangiye kuracyo gisaye nesigara saa tanu bararasa dufite ikaya gisirikare aho ngaho dufite leta twitwa ngo turi mu maboko ya isere leta y'u Burundi irahari habuze n'umuntu n'umwe uvuga ngo reka ngo arase cyangwa yatake cyangwa atabaze barebe tubura abantu baturamira ikintu giteye agahinda burya no kurasa umuntu utagusubiza inzira karengane umuntu yahunze mu gihugu cyiwe umuntu ntacu mupfa hari kukera ngo uratangiye iki ngo ngugiye kumwica urumva rero ako nakarengane cyane kandi ni ibintu bibabashye nuko abantu barapfuye hari bamwe none wadusangagira tugasanga bamwe yagiye yahunze karaje kurenga kwikaburimbu bagahita bamurasa ugasanga fekera ubona nkaba yararokotse ugasanga guye aho ngaho nuko bararasa bagera mu bantu bigera bafata esanse wavuze ngo subije wavuze ko byatangiye nkasanga zatangiye saa yine zigera saa yine na 45 bishyira saa tanu z'ijoro biza kurangira nko mu masaha 10 wenda aho ngaho kuko barishe bariyo batangira no gusahura bariyo bagera ahantu hose pe none ntakinduga bari bikanze kuko babonye ko babonye mbere yuko nyine batangira kwinjirana abantu kuko nabikubwiye babanje ko gutinya no kurasira kure kugira ngo barebe yuko ari ababasubiza kuko nabo hariho n'abana batoya bari bafite bazagenda bavuze induru barafite umwe n'abana amajwi y'abana amatoya twazi tuyumva habe n'ubungubu hari n'igihe umuntu aryama ukabiro tukibuka za nduru ukibuka rwa rusaku nuko babaga ari abantu bambaye ibimeze gutya bari bambaye bitandukanye sevire teni ibikoti bisanzwe nuko ga noneho gabagore atanga kuvuga ati yeme muribuka ko bano bana batubwiye ngo ari abagabo babunye cyangwa bari abagabo mwavuze kare mwabonye baze bababaza nibo baje gutera ariko mu by'ukuri mu bigaragara biriya byatubayeho hariya mu gatumba ni ibintu byari byarateguye urumva iyo nkambi bari barayiteguye bamenya neza abanyamurenge guhera kuri uyu muryango kugihanaha ni abanyamurenge aba ni abarundi bene wacu n'andi moko ariko bano abanyamurenge bari hano bari bazi activite bazi sécurité dufite ni ibintu byari bizwe kandi ira genocide yabereye mu gatumba ni ikintu cyari cyarateguwe biriya bintu babikoze barabiteguye ariko kubw'Imana dushima nuko ibyo bari barateguye ntabwo babigezeho ijana ku ijana biriya bintu ntibabigezeho ijana ku ijana pe ntibabigezeho ijana ku ijana rwose imigambi yabo ntibabigezeho ijana ku ijana yego amasasu arakomeza muri iryo joro abantu barapfa barakomereka hari akana gatoya papa yitwaga Turutura ako kana kari turanye Uvira baragafata gutya baragafata mu maboko gutya baragafata uwo mwana gatutura amufashe kana umwana gatutura umuhungu barakana gatoya ari mutoya cyane baramufata baranje kumufata umwana mutoya amenye ubwenge amenye ko ari abanyamurenge batatse gahita kababwira ngo mimi si munyamurenge none wa mugabo ashaka kugira ngo azane neza turashaka murike kwanza mu maso abone ukuntu gari bukice kujya ngo agize ngo murike mu maso kera gimuda yari tayari wa mwana ahita murya amenyo amuri yamenyo ahita murekura amurekuye ahita agira gute wa mwana baramwishikuje aragenda ati yamenyo wa mwana anyereye wa mwana barokotse gutyo abararokotse n'ubu ngo barahari manza ari n'umugabo mukuru ngo bari muri Amerika yarakuze buno ubu ni umugabo mukuru icyo gihe yari umwana uwo mwana bagize gute abarokotse gutyo nuko ga noneho gasisteme gari maze kugera babonye ko twarashwe biba ngombwa yuko abantu batangira gushanyura amahema bagatangira ko gukwepera ahandi ubwo kurahunga ntiwamenya ngo undi muvuka nari hehe undi ngo ari hehe bamwe bazi umenya ngo yapfuye
mu gitondo wasubira inyuma hareba uko byagenze hari nabandi utazi ubimenye hari nabandi twatubwira ngo bapfuye nakumbe ni inkomeri bari Prince Elijah mu bitaro bijumbura abandi bari Roi Karede mu bitaro byari bijumbura nuko bararashe ukagenda ubona imirambo y'abantu yisimbuka wirukanka gutyo ugenda umuntu ntamenye hari ntumenye ngo kuranyura he ntumenye ngo kuraje he kuragenda gusa hawe bararashe none birangije bigeze mu gitondo bigeze mu gitondo abasirikare b'u Burundi bumva yuko hatuje abasirikare batangira kuza nabandi bari bari mu mazonga ho atandukanye batangira kugira gute batangira kukwinjira mu nkambi naho mbere yaho gato babandi barangije kwicana barazamuka hitwa kwa Kimanuka muri santere ya Bujumbura hari abantu bagiye baja kumwe inzoga bagiye kumwe inzoga ahantu bamweraga haranya murenge bari bahacumbitse ndibuka no mama yari ari no mama yarajyamye nabandi bashiki banje niwe yahungiye niho bari bana kuko inkambi nakubwiye ngo ari igihe abantu bamwe babaga bari mu mazu abandi bari mu nkambi bitewe na space n'umwanya ugasanga wendo uri umubyeyi babahaye akantu gato yandi warana n'abahungu n'ibiki ibangombwa yuko bamwe agenda babafatira amazu mu dusantere bamwe babamo ugasanga wendo uriye hano ugiye kuryama mu nkambi cyangwa wendo uvuye mu nkambi ugiye kuryama mu mazu ariko niho imyenda yawe n'ibintu byawe byose biba naho ngaho ni ugusembera muri make gusemberaga kwabagaho baragiye bicaye aho ngaho bumva abantu ko barasakuza mu nzu bahita bakomangira none barangije kubakomangira umurundi umwe ahita avuga muri abo ngabo mu kirundi ngo se ngo we ngo turaga ngo no kwica abantu ngo se ngo bariya ngo twishe hariya ngo bazaririgwa nabandi mureke bariya twishe aba nibo bazaba hamba nibo bazabaririra mubareke nabo basicwe n'agahinda ka bagenzi babo bariya twishe birahagije abari mu nzu tava kumbe zanduru twumvishe ari amasaha yose n'ibiki hari ahefu mu nkambi habaye itsembatsemba abantu bishwe baba rundi urumvaga kera abantu ababwiye gutyo mugize ubwoba mu nzu ta telefone mufite ngo murahamagara ntimubinte mutabaza gute baba rundi bamagenda bamwisoga aho ngaho barangije kugenda abaturanye bahita baza barakomanga ati muza makuru ni mubyuke mushe kuri mu nkambi bene banyu bashize banje babakiriaga babo bazabagurishaho niko bayasababwira abarundi ubu nyine abantu bari bari hano nabicanye bavuye kwica abantu banyu hari mu nkambi ariko bagiye muhumure bagiye tugega abantu batangiye kugenda bamanuka abandi baje mu nkambi barahagera turashimira cyane abantu bavuye mu ngagara barabye bo mu ngagara baraje baradukomeje cyane mu nkambi ya gagara barahageraga icogega kera ko buraca mugenda musanga hari imirambo mugafata impande zanyu mukagenda mugira ngo muborororose ariko nta rufite uburenganzira bwo gukuraho iyo mirambo Burundi bwari ufite ubuyobozi bari kumasa kuhagera biragiye no ibintu birakomeje wa munsi ndagira ngo nawe ari amafilimi agatumba zugenda ubona niyo twibuka hari amafilimi zugenda ubona yo mugatumba tugenda tureba hariya buri yira filime abari ndende ndibuka record ya scene yatangiye bayitangiye saa 3 za mu gitondo kugeza saa 9 z'umugoroba icyo gihe tugeza ngano abayobozi batangiye kuza ndibuka abasikare ba ka municipal cyo gihe batangiye kuza sizeri samoya batangira gupanda ubu impande kwaracyo muri bya birungo bagiye kurasa bagiye kurwana abisha abantu bagiye into byabaye joro ryose nongo baje ngo kudutabara kumanywa ikira aho ngaho ika ka municipal yari aho ngaho ahantu ugenda n'amaguru tiyarengeje iminota 10 hari hafi cyane hari ko hari abasirikare b'igihugu bari aho ngaho ko arabo ubwicanyi tibatabaye cyangwa ngo batabaze urabona hari mu ngagara bivuze ko nabari bafatikanyije nabo ibyo sinabimenya ntago ndu mu politisiye ngo mvuge ngo wenda nabo babigizemo uruhare iki ryo simbizi ibyo bya politike ibyo si birumvikana nimba abantu bashinzwe kubarinda abanzi bakaza kubica bahari ntibagira ico bakora hari ukuntu bafatikanyije mu hagata ibyo sinabimenya gusa nuko byageze aho ngaho ku manywa tugira cyo tubona wari wungirije perezida wa Burundi Alphonse Marie Kadege abarahageze yagiranye na Ruberwa bageze nko ku masaha 5 afisa 6 kuko Ruberwa gurumvaga ico gega kera yari yageze ibukavu ariko yahisagaruka kuko nigiye abantu batangiye gufa bahise mu telefone ahita azaza ari yase Ruberwa araza arangije kuza gusa numva ikintu avuga ati uyu mugabo gutyo habona uyu mugabo kuyambaye kwa turi kumwe nawe hari Bujumbura mu nama ati n'uyu nguyu twa turi kumwe urumva ya mahuzu bamwe bari bakicambaye kujya bari bambaye niko bari bameze nawe yaratarageri yaje urumva Ruberwa nawe urumvaga yarakiribukavu yesa sana na guverineri wa Bukavu cyo giye mu gatumba yese bazana bashya ari emergency urumva urabwikanye mu gatumba nawe 90% nawe nikaho yarahari kuko
abantu bari bari kumwe yaza bareba hariho nabandi barokotse bazamubwira ati uyu ni uramwibuka cyage twaze tuganira ati uyu pasteur nunaka uramwibuka ibi nibi nibi aba ni ba bantu twari turi kumwe hariya ndere ni amahusu cyangwa byabira to ko bari bameze ukumvuka mu mumenye urumva n'ubunyine nawe turi kumwe nakumenya mu mwanya ko ndabona ukuntu wambaye nawe urimo urabona ukuntu nambaye cyangwa nabo twahuye nabo turi buhure wenda barabyibonera nuko nuko nyine kadege wari vice president wa Burundi urumvisha ka iporona tutaragira wenda aho ngaho wewe ubwawe wewe tuvugana wacitse gute warokotse gute wavuye muri iyo hema gute urumva ico gihe bavuze ngo abantu batangira gufata inzembe bapasure bagende bakwepa urumva icyo gihe bapasuye twafashe gute inzira gute twanyuze mu ruhande rwa ruguru tugenda twikinga gutya mu biro hariho n'ikiraro twambuka umuhanda ntago twahaye yanze rwa ngo bamusohoka gutya ahantu bakureba ngo ugende muri cya kibuga kuko bahise babwira ngo bashyize itegeko baravuga ati yeme mushanyure hirya mutangire gukwepera amajyaruguru kuko muri uwo nkambi hari abantu kera bari bafuze n'imirongo runaka yapfuye runaka yapfuye ariko miliyoni 13 hari abantu benshi bari bapfuye benshi cyane batari bakeya ndibuka nyamajana yari nyamashana ari arangije ubaga mwaho ngaho nabandi benshi kibuka amazina nuko bangombwa yuko haba indi nzira abantu banyuramo bagenda bahunga numva mwatemye ihema mucu bashanyuye ihema mu kinyamurenge ihema bararishanyuye aje kuri sanyura abantu batangira gusesera bazamuka kumva bakavuga ati uyakomeretse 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 hari umungu witwa Kambaza sizi ngo aragise ngo afate ari kintu yaragiye ngo gufata bamamura sisa turane urutoki urutoki Kambaza ntarwagira umungu witwa Kambaza ni urutoki rwaracyitse rwatike mu gatumba hari kintu yaragise ngo afate gutya bahita bamurasa kubyo arashye rifata rwa rutoki rwa merugenda hari urutoki atagira bayese urutoki bayese bayese bamurasa urutoki rwagenda urumva gero ngo abantu batangira kugenda basesera gutyo bamwe basesera banyura inyuma urwa bandi urumvaga abantu bari mu mahema atandukanye abandi gabagize gutyo kugeza naho basabwa ati ni ati ni mubyuke ntimugira ikibazo ngo turabake twaje kubatabara mwabyuka mwagenda mugora n'abandi bakabica urumva barafite indimi nyinshi harazavugamwe n'ikibembe ikirundi n'ikinyarwanda urumva ni ibintu byari byarateguwe kandi kindi leta y'u Burundi naho yari hayo ura domisiyani ndayizeye rirasha kaje frodebu byariho ku butegetsi mu Burundi ntago byari rikomeye cyane FNL palpe hutire yabaga togwasa yari ikomeye kandi buri giye mu Burundi yicara gavuga amasasu abijoro haba kumanywa iriya FNL FNL nkayiri muri opposition FNL yari opposition yari buje guverinema y'u Burundi amahoro cyo gihe 2004 hari mu gatumba urabonaga rero uyu president ni warakigendaho domisiyani ndayizeye wari wabo Burundi yarakigendaho kandi yarariho mu ishaka ari manza ari frodebu none akaba FNL hakongera akaba iri ni ishaka rya CNDD-FDD rero rwa nkuru nziza rya CNDD-FDD nayo ntawamenya ngo yari hagaze muri guverinema cyangwa muri opposition ariko CNDD-FDD hari bamwe yari ifite bafatikanje na FNL bari hamwe ari nabandi bari bari muri frodebu urumva yari hagati nti yari netere ngo umenye ngo iri muri guverinema cyangwa muri opposition kuko nayo yari ahantu gutya yazishe gashika iporona nayo niyo yari ifite vice president ariyo iriya ya iporona niyo yari yigaje mu bwoko bw'abatutsi cyane iporona nirashaka yari ifite vice president wayo ari Alphonse Marie Kadege niyo wari vice president wa Burundi ariko wabarizwaga mu ishaka ryande rya iporona niwe wari uhari noneho gakadege yakoze iki yari kumwe na Rubego aho ngaho nyine bagenda bakomeza kuganira basobanurira nibuka ko Rubego icyo gihe yageze aho ngaho akazi abaza n'uwari we wese akase byagenze gute ndibuka uwo mwana mico arambwiye ati nero twaze dukina n'akabumbu hariya turi kumwe n'abacu haza abantu bameze gutya na gutya baratubaza twese twamenye ibyo ari byo urumva rero nuko byagenze yego nyuma yabo cyo gihe domisiyani ndayizeye yarashye ndamyibuka yarashye president wa Burundi uzanare nari amafilimu z'abantu umugabo gutya munini wirabura ufite nk'imvi uzamubona munini kabisa munini uzamubona baramubajije ese wadusobanurira niki wadusobanurira kuri ubu bwicanyi tubona bwabere hano mu nkambi ni wabisobanura uti arabwa ati yari ijambo n'ubusengeye yavuze kuko nari hafi yiwe yaravuze ngo ikintu mboneye ngaha ngo nakamaramaza ngo akaramaramaza ntabwo nzi ikirundi sicyo bisobanura ngo yavuze mu kirundi ngo nakamaramaza ntayandi magambo yakomeje kuvuga ni gita biratangaje okay muri make ntabwo mbisi ngo atangiraga kugenda areba niyo watanze itegeko ati mufate iyo mibiri y'abantu
urumva ufata imibiri y'abantu iraho ngaho mugende mwikusanyiriza ahantu hamwe atanga uburenganzira ku ruwa rushyizana ibintu by'amasashe y'umweru zibona muri ari amafilimu zibona bagenda ashyiramwe imibiri y'abantu aho ngaho bayipfukira amasanduka yaje kuza nyuma urumva uwo munsi gaba gatanu ko burira nuko ndakubwiye ati uwo munsi nta muntu w'umunyamurenge wabaye mu gatumba uwo munsi wariye uwo munsi habaye kumirwa bakubwiye ati runaka uza makuru ati yapfuye yapfuye mama wuyu nuko mwa ati bahita bambwira ati uza makuru mwabandi atabaye bapfuye bose ariko ngo wasigaye nde ngo wasigaye mama wiwe ngo na kingi ngo bwa mwa pastor rutekereza uza n'umva bazana bisoma cyane uza umwumva muvuga ndetse nyamasoso yapfuye kuri kigwana ndatabaye ntoga abantu benshi barabavuze kumva ngo banaziraje ubwo ni nk'abana twari turi nko mu myaka imwe mu rungano rumwe rwose urumva rero batangiye kugira gute kugenda bavuga amazina duhita dukora iki turanga hano none tudangije hari umwana yitwa ngo ni Matemba se twari turi kumwe aho ngaho turabanduka tujye tugende ibujumbura ko twari dufite amafaranga reka tugende ibujumbura tuje kureba uko bimeze twaragiye mu ico gihe ababyeyi bawe nturambiye urugaga ba mu rugoga kwari tuzo bari urumvaga twabonanyega nabico gihe nabo baje kureba bakuru banje gabyose ginyine gabaraho ngaho ko barahumuriza araho baye bahamahuzu urumvaga ari bamwe bazaba amahuzu ari bamwe baze bahunga bya bindi wambaye bikanga umwe ko bagenze baba barafite amahuzu mu mazu ukagenda ugafata amahuzu ugafata ibirato ukamuha urumvaga nabo gani uko nguko twese twacanganye kibi ari wazumenya ngo yarahayura yahari mwazumenya mwaze mujya kumenya nyuma y'iminsi ibiri nuko gahe baravuga ati namushike wanjye ati bamubuse turamubura uwo munsi burira turamubura ariko nyuma hatumenya amakuru yuko yagiye ibujumbura kureba inkomere hari abantu agwashije bakomereke aho ngaho mu nkambi ya Gatumba nuko abakozi iki abaragiye yiriwe aho ngaho nyine ku bitaro natwe turagiye ni koko twagiye ku bitaro bya Prince Elisha kuja kureba dusanga umwana muragizi wabasamuragwa bamurashe turangije dusanga nabandi babarashe baraho ngaho bakatubwira amakuru ariko tukababwira amakuru twame tuba gusoma umusambo umunsi wo gucanganya abantu babapfuye kitwamenya ngo hapfuye umubari hapfuye umubari kuko hari bamwe bwakeye hari umumama nibuka washe gupfa n'iposho hari umuntu washe gupfa n'iposho yari yageze kwa muganga aza gupfa yageze kwa muganga yari bujumbara ko yitaweho urumvaga nawe ari muri babandi bari bari harye ngo nyene turaho ngaho turimo tuvugana na bagenzi bacu barashwe twa tureba nabandi duhumurizanya urumva uwo munsi ibintu ntago byari bimeze neza cyo gihe haje abanyamakuru bambonesha FM bari baje urumva icyo gihe bagasanga umuntu afite nk'utuntu mese nk'ukutura DJ ikoranabuhanga ryari tabejuru ukavuga agakanda baraje batangira gukanda bashaka gufata ibyo twa tuvugira aho ngaho abanyamakuru urumva batugati ngo reka ngo batubase ngo byagenze gute uwo mwana Temba se muri umuna Steve arababwira ngo ntabwo byashoboka tubima makuru nyina abanyamakuru bambonesha FM tubima makuru sinzi abandi bagiye kubaza iyo ngiyo nuko ganyine twebwe turangije aho ngaho twiriwe aho ngaho umunsi wose ku bitaro ko turagenda tubona abantu bamwe tuba tumenya ngo bapfuye cyo gihe bose bambwira ati rwibagiza espoir ntakiriho ati espoir yapfuye ntakiriho birambabaza cyane kabisa turababara tugenda tumenya nabo bandi bose nyine hanyuma mu bavandimwe bawe babugufi muvindimwe hari abahakomereke cyangwa se abo barahaguye okay mu bavandimwe mu bo tuvindimwe ntawapfire mu gatumba ubwo tuva imwe twonse ibere ntawapfire mu gatumba kandi ntawahakomerekeye kuko bamwe babaga ruguru mu mazu abandi bakagenda baje mu nkambi kubera gusembera hejuru y'ifasi ntawapfiriye ariko mu baturanyi abo twasenganye nakubwiye muhorana umugabo muhorana twari duturanye byemalaki inzu n'indi urumva aho akongera uwo nyamajana navuze mama yitwa nyamajana yavuze twari duturanye byemalaki inzu n'indi abo bose baguye mu gatumba n'umunsi duhunga muri iryo hema ihema nka nimero bavuze ngo nimero cumi na gatatu hapfuyemo abantu benshi ariko sinakwibuka amazina ngo naba nabo kubera ko rubazi uravuga ati runaka twari duturanye twari tubana mu ihema nk'uko mba wogereranya uko nagereranya abo wibuka abo nibuka bapfuye
ni benshi n'urutonde n'urutonde narakubwira habi na liste hano muri telefone ariko kugira ngo namemenya ngo ibi nibi biba bigoye cyane kuko hapfuye abantu benshi muri rusange kandi hari abazi bapfa bagiye kuko nagwe ngo abantu bari batarajya mamwe hari abazi bapfira bagiye bagiye mu hindi nzo yabaganirira handi abandi bamwe atari mwabo batore ndibuka nk'uwo mwana kubwiye gwibagiza uwo munsi mu gatumba yageze saa 7 afasaye n'ijoro hari umugabo ntibuka izina ryiwe uwo mugabo yari umushitare mu nkambi ya gatumba yabuca agenda yaguye mu gatumba urumvaga rero nuko byagenze abakinyi babakinyi mwakinanaga abakinyi twakinana rero fite urutonde rwabo hano bose haba uwo munsi nyine uwo munsi wa na gatanu uwo munsi nyine ya na gatanu ubwo wavuze ngo ba perezida bari bamaze kuhagera urumva ba perezida bari bamaze kuhagera bahageze umunsi wa gatanu cyangwa ubukeye bwaho perezida w'u Burundi delegasi zose ari perezida w'u Burundi vice perezida Azarias Ruberwa na delegasi bari bavanye nayo ari umuntu baravanye nawe muri Congo yego bahageze uwo munsi baze basanga nakubwiye ati abo bose mvubwira basangaga imirambo imeze kuri yakabaye ariko kera bari batangiye kugenda bayororosa kuko icyo gihe hari ibintu byari biteye ubwoba wasangaga umuntu yashiririye utamenye ishusho y'umuntu urumva hari ukwica umuntu ukamusigira ishusho yiwe hari abo basangaga none babamenyeho na essence bashiririye ntiwamenya ngo uyu ni nde ni ukuvuga ngo babica bakoresheje amasasu bakoresheje essence bakoresheje imipanga bakoresheje imbugita bakoresheje grenade bakoresheje za rapigi ibintu cyose cyitwa ngo cyo kwica vuba kiro kiri n'uduhini kiri uduhini urumva uduhini agahindega niba ariko gafuni bakoresheje agafuni urumvaga nko wawe udafite icyo gikoresho asanga gwa usamba aho ngaho ntazindi mbabazi akubita ku mutso yaramukubitaga ndibuka n'uwo mu mama nakubwira barashe mbere yari yashiririye ariko Maître Azarias barambwiye perezida w'inkambi ya Gatumba ni bagize na ryi ukundi yitwaga uwo mu ico gihe yaramubwiye ati uribuka uyu mu mama uyu ni wa mama ati yewe ndamwibuka n'ibisuko byiwe twase bigaragara yarashiririye abo muyonga ariko kujya yarasutse menshe yazigaragara imirongo ukamumubona ukamumenya ngo ni uyu nguyu bitewe n'ukuntu yarasutse uwo muhuza nkubwira muhuza twaranamuze n'umurambo yarabuze yabaye umuyonga yamaba umuyonga arabura hari abo baze bamenya abandi ntibabamenye ariko muhuzi we twarashatse twanamenye n'irengero urumva hari muri ba bantu bashiriye babaye umuyonga ndibuka ko nari kumwe na Byizigiro turagenda n'abandi bagore dusanga ahantu umwana w'uruhinja mama yabwo bamurashe umwana w'uruhinja araho ngaho arimo aronka hari mu rukere umwana akaronka umubyeyi we warangije umwana w'uruhinja mutoye urumva uwo mwana ntitazi ngo urupfu ngo ntarabizi umwana w'uruhinja sinzi ngo ariko uri nkaho arafite wenda amezi umezi ane atanu aho ngaho ibintu byabayeho ibyo ni ibintu twabonye n'amaso yacu twabiha gihamya ubwicanyi bwa Gatumba sinkuru mbarirano ni ibintu byabayeho tureba amaso birinda birangira bagenzi bacu tubasezera ku munsi wa nyuma w'akazi rimwe ari ibintu twibereyeho twirebera n'amaso yacu okay no umunsi wa gatanu wararangiye umunsi wa gatanu wararangiye bahita bafata ba bantu ubw'imodoka ko zirazana amasanduku bashyiraho amasanduku biba ngombwa yuko ba bantu bari hajya mu nkambi ababuze uko basembera n'abandi bari begereye inkamba aho ngaho bahita bafata amashuri ya Gatumba ecole primaire ya Gatumba bafata ya mashuri impunzi zose abantu bose bari aho ngaho bagenda muri ya masomo ari aho ngaho za Caritas icyo gihe zaje zibaye ibirengeti imishinga byahise ziza ibo babizeza iki kwakira umutekano ko numva mwaye mukirimo none gatura aho ngaho icyo gihe kera ngo abantu batewe none leta y'u Burundi yahise ifata abasirikare ba African Union icyo gihe African Union yari mu Burundi zari ingabo za Afurika DC ndibuka
nibintu twari uwo munsi wa gatanu kintu nariye nawo abahungu mpaye nkubwira twakinanaga twari turi hamwe twese ni biswi twahawe n'abasirikare n'ibifaro by'abasirikare byahise bizaga mu nkambi urumvaga byagososega noneho ga sekirite kubera ko abantu bapfuye sekirite yamije hejuru hari na perezida hari vice perezida hari delegasi zavuye mu bindi bihugu sekirite yagatunga uwo munsi yari hejuru urumva itangaza makuru ryose CNN Al Jazeera RFI zose niho zari radio France Internationale zari zihari zose za BBC iri yabita RTNB televiziyo yo Burundi yari hari zira za radio isanganiro mbonesha FM zikomeye mu gihugu zari zihari urumva zari ziraho nga mu nkambi ibintu byose byaze bikorwa imibiri y'abantu igenda ishingwa igenda ishirwa mu myanya yayo nyine yabigenewe abo bayobozi bahari ndibuka umuyobozi wa Isere yaraje ndibuka umudamu w'umuzungu witwa Caroline Makaski ndibuka sinze nakantu yaduye mu maboko nibara duye arutuntu yaduye mu maboko umuzungu icyo gihe bazi bimo mubaze avuki buri kintu avuga gusa aravuga ati twebwe twa Isere twakiriye izi mpunzi ziza hano hari kicyerekeranye ibintu byo mutekano no kurinda aba bantu ibyo ni bya leta y'u Burundi urumva nawe rero ikiza kitubabaza nk'abakika cumu bagatumba kugeza n'izi saha n'uyu munota n'ubunye tuvugana imyaka 20 irashize bari ababikoze nta numwe bafashwe ndibuka gatumba refugee survivors foundation bakoze inzandiko ziriye zigera mu nkiko ngo ababikoze biriya harimo abana bagatogwasabaza mu majwi hariho n'abandi mbari ngo bahaba imana abandi simbibuka nko nake ngenda mzumva abo ngabo bose bagize uruhare muri abyo mu gatumba ariko bose nta rumwe bafashe agatogwasa no byageze naho bigera none bashye no kwira ngo banamufate bigera no bagira ngo bamugereho ariko ahitagira gute kera abanyinjiye muri leta urya kera bagize muri leta leta itangira kumukingira kababa kese yibisa nkaho igiye ku ruhande ntabwo ndi umunyapolitiki ariko bagiye babikura bano bakuriye uyu muryango w'abakika cumi bagatumba ntako batagize inzandiko zirahari ibimenyetso birahari reba inkambi imwe inkambi n'imwe ariko igice kimwe ko kiraraswa bagapfa ikindi kiraho ngaho bari the games urumva nawe ko nakarengane n'uyu munsi dufite abantu bo mu gatumba hari umwana w'umukobwa dufite n'eshu zamubona twibuka hariya Julienne n'umwana usigara hari umunsi wa gatumba agahamuka hari n'ubwo abari mu rugo ibi ni ibintu ushaka uzanamwegere uzamubaze azakubwira ko hari ubwo bisa bigera akagira ihungabana mu mutwe arahungabana bitewe n'ibintu yabonye habe natwe ubwacu uzanarebe neza iyo turi hariya wa munsi nyirizina iriya filime biragwe kugira ngo bazayirangize hari aho baze bagera kururi ya munsi iriya filime wakwibuka ukamubona turasohotse usanga kenshi bamwe twanasohotse twanagiye hanze twiga mu makika cumi tuba twasohotse kandi tushaka kureba biriya bintu kuko ni ibintu byabaye tureba bariya abantu ubona ari amasanduku uzubona ari hariya bariya ni abantu twirirwanaga twakinanya ababyeyi bacu abapasiteri bacu abatwigishije ijambo ry'imana ababyeyi batureze urumva abo ni abaturanyi inshuti abavandimwe ni abantu tureba hehe tubona hari uwo munsi ugeze ubwo rero abantu batangiye guhungira aho ngaho mu masomo ya gatumba niho abantu babaye barangije habaye niposho activity abashyitsi niko bakomeza kuza president w'intasiba karahagera uvaga rubegwa ibyo byabaye ntagisubiye muri Congo yamaguma hari abijumbura no kwa muganga agera ku bitaro akaguma akagera ku bitaro areba inkomeri abandi babasura urumvaga muri abo ngabo bandi abanyamurenge hari abandi bavuye mu ngagara bari kwa muganga bita ku barwayi bita ku nkomeri hari abandi baje gukomeza abantu babuze inshuti n'abavandimwe babuze abantu ababuze inshuti za bugufi ababuze abavandimwe bose hari abandi bakomeza kuza kubakomeza nuko biba ngombwa yuko abantu baba bari mu nkambi ya gatumba ibyo ikenerwa byahise biza ya imyenda iratangwa inkweto amahuzu amakanisa yo mu ngagara atabara abantu yego bibaye niyinga ubwo hari niposhe ibaye niyinga ariko keragiye nkambi agatumba abanyamurenge bayivuyemo ba barundi nabo ga rero batangira kuhava urumva kera hantu biki abantu ba barundi bandi nabo ga wa munsi wa niposho batangiga kerega kubimura nabo ga batangiye kuva aho ngaho sinzi ngo bagiye nase muri bikamyo bamwe ngo batwe nimba ari mu yinga nase muri bikamyo ha isere ha izana ibikamyo babashira ngo babatwara sinamenye uko byagenze ubwo abanyamurenge bose bari hari ya mu gatumba
bagize gute batangiye kubashira mu masomo mu masomo mu masomo ya gatumba no baye babashira abandi none babakubira ihema ija mu kibuga ariko security ija hejuru ingabo za South Africa rwose bame baziha gahunda yo kuturinda yo kuturinda kabisa ahantu hose umutekano wa musha hejuru nabo basirikare bari muri okaya ya ifantere yo mu gatumba nabo abarundi nabo nubwo ntacyo bakoze na nabanenga n'uyu munota kuko ntacyo bakoze nabo batangiye kuja aho ngaho noneho batangira kubona n'undi muntu wese batizeye uzaserereza mu nkambi agafatwa hamasa ngo hajyo bariyeri ikomeye umuntu bitwa umuturage wo mu Burundi umuntu utatumwe na leta utaje kureba atari imishinga yaje aho ngaho iba ngombwa yuko babimira kuza bari bashyizemo abantu nuko ga sindi umugabo ntuge nari umwana abagabo bakuru president w'inkambi agatumba n'abandi bakuru n'abagabo bakuru n'ababyeyi baho ngaho n'abapasteri bagega bakora inama aho ngaho ubuyobozi bugenda bukora inama barapanga umunsi leta y'u Burundi itanga ikibanza hari urwibutso rwa gatumba baragenda utanga ikibanza banakubwiye hari ikibuga ruhande kigo cya gisirikare baragenda barahubakira bakora urwibutso ndibukaga bibayega nakazi rimwe bangombwa yuko ba bantu babashingura mu cyubahiro hashye delegasi zitandukanye hashye delegasi ya Kongo yari hari hari nabandi bavuye za Kinshasa bagiye baza baraje aho ngaho haje delegasi y'u Rwanda ndibuka mu Rwanda ariko ari uwo batumye ariko ntabwo yari perezida w'u Rwanda ntabwo yari intumwa leta y'u Rwanda yari yatumye yari disikuru nayo yasomeye yarayivuze ndibuka cyo gihe nari umwana ureba ari amafoto ya gatumba uze kuyareba neza urabona abantu barafite ibintu by'ibikaratasi byanditseho twebwe kubera ko twari abana azagomba kudusunika cyane zaba ngombwa yuko batwicaza imbere he imbere kumva amasanduku ariko hepfo yacyo ku mwobo twebwe kwicaza nk'imbere twari twicaye hejuru gutya abantu bakuru bagenda batujima twicaye tureba ibintu byose bihabi baho ngaho ndibuka ko wa munsi ari abantu baze bagwa igihumure bagahwera bari mu bashingura abantu basomye delegation araje aho ngaho abanyamurenge basoma diskuru bavuga ukuntu ibaye mu gatumba sibwo bwa mbere ibaye ku munyamurenge ariko niko bwa mbere byari bibaye ku muntu wahunze urumva bagiye kwicirwa mu kindi gihugu uzumva ngo intambara yabaye abantu umuntu arapfa agafira mu gihugu kiwe yego ariko none ngo wahunze ufire mu kindi gihugu kandi urumaboko yabaguhaye iki yabaguhaye ubuhungiro ufite statut ya refugee Nuza anarebera ubwo ati gatumba refugee survivors foundation urumva refugee nitwe impu survivors nitwe twakitse kwicuma foundation ni foundation nyine ni umuryango uzahoraho ukugira ngo bibuke kara karengane kimpunzi none hakaziramo nandi mateka abanyamurenge urabona ikabera hajya abaza genocide abanyamurenge bagiye bicwa barobanuwe ariko bakicirwa muri Congo ubwicanyi bwatangiye igihe cya murenda ngo ndibuka igihe cya murere cyo ubwicanyi bwatangiye muri Congo inza numva n'amateka ya byura muri byura guhera mu 1971 cyo abanyamurenge bagiye muri byura kugira ngo abanyamurenge bafare no muri byura nabo byatewe n'iki n'ubu bwicanyi bavuye muri byura bahungishwa kera abantu hakozwe genocide uzamva n'ubuhamya ko ari abantu bari bashyizwe no mu masomo ngo bazatwikwe ibyo byose ni diskuru yazisomeye guha muso kwibuka ara mu gatumba bagiye bavuga bari abwicanyi uza abantu bapfiriye ikaremi b'abanyamurenge bafashe harimo n'abasirikare n'abasivile barabica ibyo ni inzuza bigenda bigaragara karengane ku munyamurenge hari abapfiriye za Kamina hari abapfiriye za Rubumbashi n'ubu nyine tuvugana hari abasirikare ni bangahe usiho kumva ngo bapfuye nta mukoronera wabonye wapfiriye baraka batwitse mu motwa bakuye mu bantu ni ka karengane tivuze ngo na nyuma ya gatumba ngo nuko mu gatumba byabaye kuriya ubwicanyi bwarahagaze burakogwa na n'uyu munsi izina gusa gitanga uri umunyamurenge ugasanga ni ikibazo byagiye biteza ikibazo muri Congo ibi ni ibintu twavutse turi impunzi dukora turi impunzi none tuza none rebana kugeza n'uyu munota turi muri he stati hano turi si muri byura hano si ku ndondo hano si mu minembwe hano turi mu kindi gihugu iyi ni Kenya hano turi muri Kenya kuba twaregeze hano Kenya ni iki nibwo urabwicanye aka ni akarengane none umuntu kararangira mukomeje kwangara nuko diskuru zarasomwa aho ngaho baravuga ati babakoze ibi bintu
perezida wa Burundi Domitien Ndayizera ati ngo bano babikoze ngo bagiye kuzabikurikirana ngo bazabibazwa ngo bazashigwa hehe ngo bazashigwa mu nkiko ariko reba imyaka 20 irashize takira koko ngo Ndayizera ntakiri na perezida sinzi ngo babarizwa hehe n'uyu munsi bano Domitien Ndayizera sinzi ngo babarizwa ngo ari hehe ariko wa munsi wa gatumba naramubonye yarahibere naramubonye dusezera bari abantu bwa nyuma nakazi rimwe ku minsi urumva urumva kera gana kazi rimwe hari ku minsi ingahe na urumva na gatano yari 13 16 urumva hari ku minsi 16 urumva cyo gihari ku minsi 16 yarabyivugiye hari lendi le 16 yarabyivugiye wenyine ngo bano bantu bakoze ibi bintu bagomba kuzakurikirana yarabyivugiye habaye ubuhamya bukomeye uwo munsi hari uwo munsi hari umuco ariko mu mitima wari umwijima uwo munsi wari umwijima ku bantu ku byatubayeho ibyo umuntu atakekeraga izo byatubayeho rwose umuntu uri umwana umuntu w'umwana ibintu wabonye uri umwana tibisa bikuvamo hari ubwo bigera wakwibuka kibuka activite twari turimo byemana kiwuvira ukibuka turimo buhunzi mu gatumba tukibuka turi mu ngagara twagiye gupiga arumuse twagiye gukina mu ngagara baranaturaza twavuye mu nkambi ya gatumba tutuja gukina nabo bose nasomye kuri liste bose abo bakinyi usibye wenda utaru urumva wenda utarabone wenda yararwaye tuja gukina tegeza kuri ngufi mu gatumba ugere ahantu twa kuri Shanike Bujumbura kuri Shanike n'andi kuri Rompwe no uve kuri Shanike ugende n'amaguru unyere kuri ka munisipali y'abasirikare yabaga mu ngagara ugere mu nkambi ya ngagara n'ahantu twakoresheje iki twakoresheje imodoka itugeza kuri Shanike tugenda n'amaguru tugiye n'amaguru tugera mu nkambi ya ngagara twatwe hafi isaha n'iminota nk'ingahe kugira ngo tugende dukine ibyishimo gusa bya activity urungano ibyishimo twabaga twabonye udufaranga nyine gutyo muri izo nzira tugakoza twishyura kamodoka tukagenda twagenda gato ndakikiranye kugira ngo dukwige muri tumodoka urana mu Burundi hari gabaga zafata umuntu kwamukikira gutyo ku ntebe ugasanga intebe imwe mwicaye mukikiranye gutyo turagiye tubaranda turanza dukina iyo match kwazwa ngo twitegure match y'abana bo mu ngagara bazaza ngo dukine nabo kwatwiye abana bo mu ngagara ngo bazaza dukine nabo igihe gwa yari match nka yari kwishura twari twagiye iwabo nabo bari kuzaza iwacu twari dufite abayobozi ba ekipe kwari ekipe yacu yari ifite abayobozi hari harimo Muramsa nane namwagiye Muramsa yari umuyobozi Byizigiro yari umubitsi kwari dufite Ajida twari dufite Muhuza niwe wari ushinzwe ibintu by'amantrenema baba Byizigiro nanje nari ndimwe nanje twarababitsi babiri nanje umubitsi nanje nageze mbika amafaranga twari turimo tunategura ngo babana mu ngagara nibaza tuzabicaza ahantu dusangire tumwe amafanta ahitwa muri centre kwa Kimanuka mu gatumba tuzamwe hariko abo bantu ubwikanyo bubaguto tubashingura babana mu gagara bataraza base banaza na wa muswa batatijo ati sha uziko wa munsi runaka muheruka no kwatudukina hano mu nkambi angaka uziko namuteza namuvunye uziko yapfuye wayiwe ngo ndatabaye ngo yapfuye ati natabaye takiriho yarapfuye kabisa kwa mara nabo baraturitse bararire bararise barangije bakora iki baranaduhumuriza muvandimwe ngira komeza wihangane papa pole sana rwose ni ibintu bibabaje biteye agahinda no kwihangana cyo nico cyambere nanone n'abadukurikenye bari kumva ino video cyangwa bakurike iki kiganiro cyacu mukomeze mwihangane hari abantu babuze ababyeyi babuze abavandimwe babuze inshuti rwose kiriya kintu cyakoze ku munyamurenge uwo ari we wese aho haherere kugeza ubu nyine turabihanganisha cyane hanyuma rero dukomeje kugira ngo tuze kugana wenda ku musozo wacu nyuma yaho abantu bapfuye nyuma yaho genocide ibaye umunsi wa gatanu nyuma yaho mushingwe ku munsi wa kazi rimwe nyuma yabwo mwaje kuja he byaje kugenda gute okay mbere gatoya tutarangira aho ngaho ndabaze mbigusubize yego kuko nashaka kugusobanuraga impamvu twebwe biriya bintu bya gatumba bigenda bitubabaza urabona hari ikipe yatwegerane twegerane hari ikipe nkuru y'abanyamurenge serikiranyamurenge bose yaguyemo umukinyi witwa Ngwabi niyo mukinyi nira foto uzibona abenshi ari n'uwageze kumbaza ubushize ese bano bakinyi tuza tubona batwegerane FC bose ikipe yose yarapfuye ndababwira toya hafuye umukinyi witwa Ngwabi kuko twegerane cyane cyane
twayiboneraga mu mugabo witwaga Mututi Gilbert. Mututi Gilbert umugabo waga Uvira ni waga hafi yatwegerane cyane. Sinzi ngo yari president wa Simiza ariko niyo muntu wawe wabugufi. Natwe yaradufashaga twagaza tumwegera bati Gilbert twamwegera natwe akadufasha bigana no kutugura ballon tukiba Uvira akatugura ballon n'umugabo wakundaga abantu cyane waga Byemana ki Uvira ndose baramunsi yaradufashaga. Aracariho cyango Mututi Gilbert ariho sinzi ngo yarimo ikigirwa ariho ariho Mututi ariko sinzi ngo aherere hehe sinzi ngo nihe ariko ariho. Ikindi kandi yoni kipe atwegerane hakaba n'indi kipe sitwegerane kandi sitwebwe yabandi nakubaye harimo abantu ba Kazuki kiraga twikazwa Byemana kitwa aba Byemana kigusa hakaba n'indi kipe yari mu rugero nka ba Kazuki babagaza yaguye mu ndi mwana umwe twa ngo ni Askofu urumva Askofu niwe muri urugo rugero rundi turumva ati yari umukinyi watwegerane ariko aka kandi ntawe umukinyi wacu akaba muri gwarungano rwo hagati muri twegerane n'umwana kandi twebwe kandi ni mukuru urumva nawe yari umukinyi arafite ikipe yabo iri hagati ikipe yacu na twegerane nawe yagaza kinira abo bandi kuko twagaza tugenda ahantu twanakora twanahara kujya duharaye akaba ari bo badutabara rimwe na rimwe twaba turi dufite make bakadusi yego Yego no rero Askofu nawe yari inshuti yacu yabugufi ariko ntago yari urungano bari badukuriye gatoya ku kibazo warumbajije twegeye barashinguye barangije gushingura bari abagenzi bacu abantu bakomeje kuza nyina abandi bashyitsi batahabaye wa munsi bakazasha ku rwibutso nibwa ko na nyuma yabwo hari undi muntu waje kwitaba Imana muri babandi babarwaye bo bamushingura nyuma yaba abandi barangije gushingura nibwa ko hari undi muntu nawe baje gushingura ugeze umubari 136 bagwe hariya mu gatumba hari undi muntu wiyongeremo nyuma yego waruvuze uti narimvuze ico gihe abantu barangije gushingurwa hariya mu nkambi ya Gatumba byabaye ngombwa nyine ko abantu basubiraho bari bari ariko barangije gusubiraho bari bari twategereje gahunda ziri butangwe n'inzego zo hejuru twaragiye dusubira mu masomo nyine ahandi mu masomo kubisanzwe nyine umva gahunda abantu bashinguwe wari umunsi muremure discours zahavugiye ibintu byose byahavugiwe birarangiye abantu basubira ahandi bari bari bakomeza gufashwa nyuma yabwo sinamenya ngo twamaze amezi angahe cyangwa twamaze ibyumweru binga cyangwa kingana gute kugira ngo tuve aho ngaho ku masomo ntikiriga inkambi karaga twagiye mu masomo y'abandi kandi ga masomo y'abandi tuturimo ni ngombwa gabana ngo bagire gute bigi twagumyaho biba ngombwa yuko haza umugambi uvuga ko ushaka asubireyo muri Kongo kandi mudasubira muri Kongo tutagende badutware mu nkambi ya hehe mu nkambi y'umusasa rero nk'abantu bari biciwe mu nkambi kongera gusubira mu yindi nkambi kandi kubona yashusho y'ihema yonyine gusa ni ibindi abanyamurenge bo mu Gatumba abenshi birabananira bamwe bafashe umwanzuro wo kwigira ibijumbura bamwe arabagiye ibijumbura abariho baje kuba gucumbika mu baturage kimwe n'abandi abandi banyamurenge bafata inzira yo mu Rwanda baragiye mu Rwanda icyo gihe ndibuka tunambuka nta kintu baza kubaza ijeto ikarita ya Gatumba urabona iyo urimpuza agakarita bagize baguha mwahimberagaho ibyo kurya ka ikarita iriya karita yaje kugera n'agaciro sinzi igihe cyaje kurangira ko iriya karita yari ifite agaciro cyane twaragiye nari ndi kumwe na mukuru wanje aratuyobora icyo gihe gakera nari mfite mukuru wanje wari uri mu Rwanda icyo gihe gakera mama nawe titukiri kumwe aho ngaho byahise bigenda gute bahise basabwa ngo nagende mu Rwanda bamushakiye uburyo ndibuka kuko iyo yahise agenda mu Rwanda asanga Grand Frere kuko yibaga mu Rwanda no mu Gatumba yahabaye iwe yahise agenda yabaga mu Rwanda yari n'umunyeshuri gaga yerika
yiga yerika agira gute ahita mutumiza arajana na mushiki wanje umwe ibo bahita bakora iki ibo bahita bagenda nsigaranaga na mukuru wanje turangije turagenda turi kumwe nabandi benshi ndibuka n'umugabo witwa ngo ndi Dizoni twabanaga mu gatumba ise wabamutabazi turajana mu Rwanda tugera ntitwa Kamembe mu nkambi ya Nyagatare nayo yari ya transit cyari ukumwa cyari abantu ntibaraba kuhaba Burundi cyari gihe gito ankira gatumba ni nkambi gihe gitoya turagiye baratwakiriye abandi nabo bagumye gushumbura abo nabo abandi bo mu gatumba abandi nabo kera batangiye kuza bari za Kigali abandi basubiye Uvira hari nabandi bazamutse basubira biguru muri Kongo abandi baguma hari nuko ga rero abantu babatatanye muri ubwo buryo tugumye gaho ngaho urumva ga kera ibyo ngibyo biri inyuma y'ibyabereye mu gatumba ariko gani ko abantu batandukanye abagumye gaho ibijumbura cyabaye ngombwa ko bakomeza guhamagarwa nyine kubona ubwo buryo bamwumva ngo bagiye hanze abandi hari nabandi bo mu gatumba bagenda no muri Kenya kuri akiruhura aramubonye nawe numwe amakiga cyo mu bagatumba yamaze imyaka myinshi hano Kayore yaragiye twarabanaga mu gatumba twanabanye no mu Rwanda mu kambi ya Kamembe twarabanaga abo ni bamwe muri bagenzi bacu nyine ko twagiye dutandukana inkambi zina rya gatumba inkambi ibishizeho gutyo kugeza n'uyu munsi wa none ni ikibuga ari abantu base bavuga ngo rekaje kureba iyo gatumba bica abantu ni ikibuga gisanzwe nta activite nimwe ubwo mpahera ubukademi la 13 pagera nta activite nimwe hari ni ikibuga gisanzwe inkambi ya isishira ryo sina rya isishira gatumba irangira gutyo ikihari n'urarwibutso rwacu ruri hariya nirwo ruhasigaye nari amateka kugenda mu kibuga kamwe ati inkambi yacu yari ishinze hanaha naha twabarizwaga twakiniraga naha n'ubu nyine umuntu byarabyibuka nahita mpamenye rero nuko byagenze hanyuma tu wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu cyangwa ubuhamya bwacu kandi nanone dukomeza kwibutsa abadukurikiye ko turi kuri Runga TV waba utarakora subscribe nanone turagusaba kugira ngo wikore hanyuma ukomeza ushigikire ibikorwa byose hanyuma mwene data nyuma y'ibyo byose bimaze kuba wavuze ko hariho andi moko umwe nawe twavuga ko yagendeye mu kavuyo atari muri gahunda yo kwicwa ariko kubera ko yari yihuje n'abanyamurenge birangira nabo babigendeyemo nyuma yabwo ubuyobozi bwa Kongo cyangwa se bene wabo bagaragaje iki bavuze iki ku bantu babo bicwe guhari okay tonje nagusubiza sinamenya ngo nyuma babo bavuze iki gusa nabo bashinguwe mu cyubahiro kimwe n'abandi kuko nabo bari impunzi kandi nabo bari muri statu y'ubuhunzi kandi kindi nabo ubwabo muri diskuru abaye mu gatumba bashingura hari umuyobozi wabo yaravuze ati twebwe abwira leta y'u Burundi abwira na leta ya Kongo abwira n'amahanga yaravuze ati twebwe ubwo gani bo mpayavuga ati twebwe ku bwacu ikintu tuzize hano mu gatumba ngo twasize yuko turi inshuti n'abanyamurenge kuko bahunga bava Uvira natwe bene wacu ntibatubonaga neza ndagira ngo ariko nabo basize kuko nabo bari kumwe n'abanyamurenge bari mu ibara ry'abanyamurenge kandi bari begeranye nico bazize nubwo baje kuba ari umurundi batahutse iyo uje kuba uri kumwe n'abo banyamurenge nawe bari kupica kuko baze abicanye babonaga nibica abantu 10 nibica abantu 10 bari bwica abanyamurenge 1000 cyangwa 100 nta kibazo agendere mu kavuyo urumvaga nabo bagendeye muri ako kavuyo iba gutyo ariko nabo niyo twibuka ubona yuko tuza tubasoma tukabashyira kuko nabo baguye n'inzira karengane nabo baguye muri statu y'ubuhunzi iyo natwe twaguyemo kandi nabo ntabwo bitandukanyije natwe babaga hafi yacu yari inshuti z'abanyamurenge muri makeya nuko bimeze byumvikane ko n'ubundi nyine n'abateguye umugambi mubi wa jenoside cyangwa w'ubwicanyi ntabwo twavuga ngo n'amoko yose y'abakongomani hari bamwe batari bazi niyo biva niyo bija babigenderamo gutyo hanyuma ejo na kabiri niho ku itariki 13 z'ukwa munani 2024 nibwo hari umuhango wo kwibuka ubwoko bw'abanyamurenge bwicwe gatumba ahantu bita Umoja Nairobi Christian ni sare nini izwi cyane
ntamwe abacikacumu bagatumba mwabaye mwarokotse muri buriya bwicanye umunsi wejo ubibutsiki mu kuri mwewe mwibuka iyo bavuze umunsi wo kwibuka iyo mugeze ku munsi wo kwibuka niki cyane cyane cyangwa se iyi gahunda mwashyize yo kwibuka igamije iki cyane cyane kuri mwebwe okay urakoze cyane ndagusubiza ibibazo bitatu kukuntu mbajije ikibazo cya mbere ngo umunsi wejo utwibutse iki umunsi wejo icya mbere ni uguha agaciro bagenzi bacu biciwe hariya mu Burundi bicirwa mu statut ngubuhunzi kiri kintu cya mbere ikindi cya kabiri ni ukugaragaza akarengane twahuye nako no kwereka amahanga akurikire abakoze biriya bintu agende abahane mu buryo bukwiye ikindi cya gatatu uriya munsi wejo twebwe twibutse ibintu byinshi iyo turi hariya kabona mase yose y'abantu batandukanye urabona na hano muri Kenya aramuze goza leta baze baza dusanzwe twibuka baze baza tuba dushaka kuberekana nabo nubwo turi hano hari ibi bitwahuye nabyo hariye kandi nimudufata nabi hano ni ikibazo njye bigeze kumbwira ngo bantware gakuma ndababwira mu ntware gakuma muzi gatumba nabayemwe mbereka makuru gatumba murabizi mugende mu gugure mubaze ibintu bya gatumba eh namwe mbone cyo gihe basanka babikanze Ati njewe navuye mu gatumba ikintu bwitwa ihema njya kugira ngo ngende nje gusubira kuryama mu nkambi gufata umuntu warokose ubwicanyi bwa gatumba nkambi abonera statut nkambi nari amashitingi azumva induru nivuga nze nijoro arote yibuke bya bintu byamubayeho nti muri makeya ni ko gufata umuntu ukongera ukamucumita ku gikomere ni uko umukomeretse ubwira kabiri rero bintu kirababaje rero kuza kwanyu umunyamurenge wese n'abandi bose b'impunzi ziri hano aba Sudan aba Somali natwe biduha gaciro nimwe muduha hafi nimwebwe mudukomeza kina kuba kiramutse kitabayeho tushobora kugenda mu nzu wabitekereza ugasanga umuntu yagize ihungabana cyangwa umuntu yagiye umuntu yakikanya ubuzima ariko iyo tubabona hariya nizo mbaraga natwe biduhesha imbaraga ni kudufata mu mugongo uzanarebe cyane cyane hariya twe tugira umwanya wacu twahariwe wacu wagatumba uzubona tuzadutanga n'indabo nari amafoto n'iminota yacu yabigenewe uzarebe hariya twebwe uzareba kenshi iyo ubonye batangiye gusoma izina runaka ko barasoma izina uzubibona ubushize release warabibonye warabibonye gatangiye gusoma ukuntu byagenze hariya uko twahagurutse be batanga ubuhamya tungana hariya baze bashya kurangiza hariya imbere abantu ari imbagwa abantu bagiye bava imbere kuri stage bitewe n'iki bitewe n'ukundo twatwibutse bira bintu byose n'uburemere biriya ni ibintu mbanza n'uyu munsi wa none tahandi hantu nari numva ngo impunzi zahunze mu gihugu ziciwe mu kindi gihugu sinsi niwe nibarahuzi wambwira twabati hari indi nkambi runaka wumvise ngo abantu bahunzi wabo ngo bagiye kwicwa abatari cyo wabo bagahungira wabo eh kandi kinakura ngo tubunge uvira Hari wa mwezi tumundu vira ngo mwahunze iki Ibukavu urabona hari mu nkambi ya Kamembe hari bagenzi b'abanyamurenge bari barahunze Ibukavu cyagiye mbuza amabe yarafitenye na mutebutse hari umwuka utari mwiza cyogiye wabonye cyagiye bagiye ku gikongoro abasirikare babwira imbwa ikinyamurenge abanyamurenge n'abandi banyamasisi barahunze Ibukavu byakomeye bagenda ku gikongoro mu Rwanda hariya uvira ko dufite undi muyobozi wa gisirikare ntiyari umunyamurenge ari kuri hejuru ni kuko nayo bise kare uriya nawe twari dufite ubwoba ikaremi byari byabaye ibibazo cyo gihe rugasura ntiyafashe abanyamurenge bari karemi abasirikare bato batoya agafata n'abasevire bagashorera inka bakagenda akagera mu mirenge bakoze urugendo rw'amahinga hafi abiri kugira ngo uvikare mu buruke mu mirenge cyo gihe byase bibahe turi hariya mu gatumba urumvaga ni ikintu cyari cyateguwe kugira ngo twikirwe uvira ariko n'ubundi ni ahandi bakora iki bakora wa mugambi kandi baragenda badusanga hariya mu nkambi ya gatumba urumvaga rero iyo tubonye nkamwe muza kuri uwo munsi mukaza kwifatanya natwe biradushimisha bitwongera imbaraga kandi namwe ubwanyu muri mase n'amahanga abona twibutse abantu bangana kuriya bituma avuga ikumbi iki kintu kirakomeye birana navyo kujya kwibuka ni ikintu gikomeye cyane wabonye genocide yakorewe abayahudi n'ubu ngubu
baracyayibuka n'imyaka yashize mu Rwanda bira byarabaye n'ubwo biracyibukwa buri munsi birandikwa birahantu hose buri kwezi kandi ubona kiriya cyaha cy'ubwicanyi bwa genocide ntikiza gisaza n'abantu babikoze bira byagatumba n'ubwo yashize imyaka 20 twebwe nk'abacika cumu tuzashyira gahinda ari uko tubonye bari abantu bageze mu maboko y'ubutabera byibura nabo bajozwe bumve ububabare bw'ubugome bakoze bari mu mugozi batakirimo bidegemes hanyuma wenda tugana n'ubone nkuko narimbivuze ku musozo nk'umwe mu bacika cumu wenda uri mufite ishyirahamwe ryanyu rya Gatumba Foundation ngira ngo watubwira mu ncamake ukuntu umunsi wejo uteguye hanyuma uduvuge n'ubutumwa bwawe cyangwa se message waba ufite hanyuma dusoza ikiganiro cyacu rakoze uko umunsi wejo uteguwe ejo saa tatu abantu bose bagomba guhurira Nairobi Christian bakaza kwibuka rero irumva gutegurwa hari komite ibishinzwe hari sebeka bafatikanje na sebeka n'ubu buyobozi siberika hari siberika hari komite ibishinzwe ubwo bafite organisation babikozemo bafite uko babipanze organisation bazabi bafite uko babipanze bafite organisation izabikoramo ubwo rero tuzabibonera hariya ariko ico nakwizeza abantu bose muzukura ahantu uri nimba usanzwe n'umunyakazi ejo uzagenda uruhuke uze wifatanye natwe kuri ya munsi utube hafi rwose natwe bizadushe bizadutera ishema natwe bizaduha imbaraga iyo tubona muri benshi hariya burya biteye agahinda kubona kurahura na mugenzi wawe agiye mu kazi nawe ngo ugiye kwibuka abanyu kandi mwese muvuga ururimi rumwe mwese muri inshuti ufashe umunsi umwe ukaza hari ukamenya amateka ukamenya karengane bagenzi bawe bahuye nako cyangwa karengane abanyamurenge bagenda bahura nako ugafata uwo mwanya ukaza hari umunsi umwe siwo watuma activities z'ubuzima bwawe zidakomeza rero guha bacu icyubahiro natwe abakika cumu kuduha agaciro ni ukubona amase y'abantu muza hariya mukifatanya natwe tukabana natwe tugatakira amahanga akabibona abantu banyagihugu b'ikigugu bya Kenya bakabibona akabona nubwo turi impunzi kuba turi hano ariko hari ikibitera hari andi mateka mabi twanyuzemo kugira ngo tugere hano si ibyishimo byatuzanye si ugutembera hari impamvu ituma ubona izina umunyamurenge ubona izina uvuga izina ry'ikinyamurenge hari hano muri Kenya ni amateka y'ubwicanyi yahereye kuri basogokuruza yahereye kera kugeza n'uyu munsi wa none byirirwa byandikwa biravugwa mu itangazamakuru ritandukanye ati muri Kongo byagenze gutya aba bantu bazize akarengane ka karengane twahunze ariko nubwo twagasize iriya ariko na n'ubu ngubu karahari karacyabaho ndibuka muri gato ya Tanzania nta bantu bigeze gutwikirwa mu nkambi ya Tanzania kuba ko ari abanyamurenge haho ako ni ka karengane n'ubundi habe natwe hano ni Imana ariko ni Imana ibiturinze ariko natwe hano batubashaka kutugira nabi kutubona n'uwo mwanya niko mpamvu ugati akarengane kahozeho kera n'uyu munsi karahari taho kagiye sawa urakoze cyane kandi ndagushimiye kuri uyu mwanya twabayemo gusa bagenzi bacu twarokotse buragwicanye bwa Gatumba bagenzi bacu nkuko nabavuze babakinyi arabo na cyane bagira izina ariko bagenzi bacu aho mwese muri mukomere mwihangane Imana iracyadufiteho umugambi sawa ndabashimiye cyane Rubunga TV kuba mwemeye mukatugeraho kuko mwagiye mumenya amakuru ati hano arabavuye mu Gatumba bakite kwicumu ibangombwa yuko munsaba ubutumwa kugira ngo tubonane tuvugane rero ndabashimiye kuri uyu mwanya mwampaye no kutwihanganisha muragahorana amahoro y'Imana sawa urakoze cyane mwene data turagushimiye ku mwanya wawe uduhaye udusangiza ubutumwa cyangwa se ubuhamya bw'ubwicanyi cyangwa se bw'intambara cyangwa se bw'akarengane abanyamurenge bagiye bahura nabwo turagushimiye kandi turashimira abakurikiranye ikiganiro cyangwa se video Kurubunga TV mwakoze cyane nakagaruka nkuko twabemereye ko umunsi wejo tuzagenda tubagezaho uyu muhango nyirizina ukuzobumeze
n'ibikorwa byose bizoba biri kuko ku munsi w'ejo turabararitse wowe wabo rikutegera ivyo uyu munsi ejo ntukahabure nimba uri umunyamurenge hagaciro iki gikorwa cyo kwibuka abanyamurenge bapfuye baziruko basa nkuko nawe usa murakoze cyane nakagaruka shalom shalom.